Ukuntu afata agacyayi ke, ni umukene n'umugati we, ariko ukabona ko afite uduconfidence nk'utw'umuntu ufite amafaranga. Ni ku kazi, aba yegeretse n'akaguru ku kandi, kuba ikamambiri. Ni umukene, ni umutindi, ariko aba afite confidence. அது Ufite ikihe kibazo muzi? போட்டு உட்கார்ந்து Wararenze akaguru ku kandi boss ari gucaho. என்னது? Akaguru ni akanjye. காலும் என்ன? Ako nakarengejeho nako ni akanjye. போடுறா. Boss nigeze murenzaho akaguru? Ese boss arashaka ko mukorera akazi cyangwa arashaka ko muha icyubahiro? Ni icyo nshaka wo muri ibyo bibiri. We ukwiye guhindura imyitwarire yawe nimba ushaka gukora hano. Nimba boss ansaba guhindura imico yanjye, yaramenye nkuze, aho guhindura imico ndahindura boss. இது உன் ஓனருக்கு Aya ngaya agenda uyahe boss wanyu. வருவது. Umubwire nawe ajye kugura ingeso, ajye kugura discipline. Mbonye nta discipline agira. இது Ni umukarani w'umukene ariko ufite agaconfidence. இவன் சாதாரண ஆள் இல்ல. Uyu muginga எல்லா பயலையும் umunsi umwe nataba imbwa, ni ibintu ni bibiri. Umuntu utubaha abakire gutya, umunsi umwe azayobora isi. Natayobora isi azaba imbwa rubebe yirukanke ku gasozi. Niyo magambo umusaza hano yavuze.